ubundi umugabo n'umugore ahanini ikibahuza iyo bagiye gushakana ubundi ni igitsina kiba kibahuje ahubwo niba wubatse dushe mutarajya kuramirayo uzi kuramya muri dushe ukuntu ari byiza ni byiza nabyo nabizi hari umuntu uba wibaza ati umugore washatse wamuhohotera gute cyangwa n'izo nyigisho bibaho ujya ubona no ku mateleviziyo cyane cyane BTN niyo ikunda kubicishaho naho ujya ubona umugore yishe umugabo cyangwa umugabo yishe umugore birahari rero noneho iri hohotera ashingiye ku gitsina ryo hirya ku kigega ngo reba ibintu birimo kuberayo ukazuminga turatu video uriya muntu bugira views turatu video ariko nubwo tugira views turi mu bintu bibangamira pe akurikiza amaso akareba akabura inkoresho yinjira mu cyabyo sinizera ko bumeze fresh sana yitwa papa Buryohe ibintu ni uburyohe uyu munsi ibintu birushijeho kuba uburyohe noneho cyane byahatari inkoko yawe urayicyuye ndayicyuye ase niyo umuntu cyangwa amafaranga yamuhereza oya nose yayimereye ubuntu mubibona iyi ni impano y'inkoko rwose kandi hajya n'inyagazi niki ni inkokokazi ni inkokokazi urakoze ku nkosora bivuze ko turaza no kubibona muri content kuri Buryohe ninze kugera mu rugo vuba cyane rwose AmaG musanzwe muziranye nta rimwe turahura no bwa mbere buriya arantunguye kandi ibikorwa byabumvisha ko bikurikira bigaragara ko ankurikira none se ungati yaturuka hehe reba kuri kamera hari turakora ikiganiro cyangwa shaka ko tuza kuyisangira ayo namerwa kuzanye reka turasoza umusubizo nari papa Buryohe kuri umuntu nyine akurikira ibikorwa byawe buri munsi kugeza naho avuze ati reka uyu muntu muhiye inkoko ibikorwa bye nyambireba ubu byakire gute ni ikintu nakiriye neza kuko AmaG the Black nsanzwe mukurikira kubura peri bwe hari n'imbo yuzi cyane cyane iriya turirimbye hariya muri sare Nyabarongo buriya niyo nemye kandi yaje nyuma ariko hese ikuramo izindi rero arantunguye buriya mise mbona ko n'abaraperi ingeri zose zikurikira Buryohe TV Buryohe TV hejuru ibaze kuba binkoreye tutarahura na rimwe mutarahura ubwo ko abantu benshi ubonye amaso ku yandi turi hariya n'uyu mukobwa ubonye ko yaraje gusura uyu mukobwa nyine buriya afite ibyo namukemuriye buriya mu buzima bwe bwa buri munsi ku burebure yego muri iyi minsi urimo urakorana na famiye yawe cyane ibintu biryoshye mwisangirira ibintu bibara uburyohe nyine mwabivuyemo kandi ubona ko n'ibindi bimaze kugira umusaruro ntabwo twabivuyemo mu gikari nk'uko ribu yabitubwiye ati nyamone ibi bintu mujye mujya mu gikari kuko nabyo bikenewe ariko apana kuri kabyiniro nk'izi nanone ariko se kandi nyuma yaho uhinduriye utangiye kuzanamo famiye n'ubundi abakiritika ntibabura hari abavuga bati umwana yakabaye ari ku ishuri wenda konti tubana nazikoze kera batabizi wagira ngo wari ubizi hari izo umaze iminsi ubona bebeza yego ngo ari mu rugo kandi twazikoze bari muri vakansi ugasanga ko nyine umuntu aremye ugasanga ko umuntu aremye muri negative baracyakiritika n'ubundi umuntu umufata umuntu ni mugari umuntu ni mugari ariko tubasha kubakontorora gusa umuntu iyo duhuye akabimbazaho mubwiza ukuri uko bimeze nubwo wamubonye wenda mu bihe by'amasomo ariko buriya twabikoze mbere atarajya ku ishuri ariko umuntu ni mugari pe umuntu ni umuntu AmaG afite indirimbo yitwa umuntu no gukoresha famiye gushyiramo abana kuri kamera abana barabyumvise barabikundaga byaroroshye guhita babyumva ko ahubwo ni ibintu twishimira cyane kubera ko byatanze umusaruro uti byatanze umusaruro gute ni message tugenda tubona ndetse z'abantu bakomeye bavuga ari kijyana ati rwose big up mukomereza aho ngaho kuko hari ibintu murimo mutwubaka hagati mu muryango w'umugabo n'umugore n'abana urumva ni ikintu ngomba kwishimira no kuba mbere cano yacu ntabwo yakurikirwaga n'abana ariko ubu biradushimisha kuko harabaza kureba bebeza ngira ngo bigeze kubona mu minsi yashize muri vacances abana 5 b'abakobwa bigeze kuza sinzi rero urayibonye iyo video badusuye nose ugira ngo iyo tukigisha bya bindi
bari kuza oya ntabwo bari kuza bivuze ko ni amahitamo meza guhindura content meza ariko meza cyane kuko ingeri zose z'abantu kuva ku myaka 2-3 yego uzi iyo ngeze mu nzira mu muhanda nkabona umwana yikuye mama we yingudira wa mupapa akaza kankubira ako se mbere byarashobokaga ahubwo bamwe barambonaga akagenda ubu rero ni ishema rikomeye no kuba abana bibona kuri Buryohe family cyangwa Buryohe TV yego urimo kwelisa cyane ariko harimo n'ubundi n'ubutumwa buca muri content zawe urebye kuba hari umwana uzi ko hari umwuga ugomba koza amasahani kandi bafatanya nawe yabikora urumva bamwe bazi ko aboza amasahani ba sister bacu ari mama wacu cyangwa ari umukozi wo mu rugo ariko iwanjye ubona ko yaba jihad yaba CTU nanjye papa Buryohe muri kureba mfata umwanya nkakurupa nkafata itorosho bamwe ngo bangaburiye inzaratsi ahubwo azakomeza zimpa ibicucu byibuze ndi igicucu cy'urugo rwanjye cyangwa ndi ikigoryi cy'urugo rwanjye ntago ndi mu rw'abandi ni ishyari ry'uburyo babayeho inganzwa n'ibice si ishyari ahubwo se mbaye inganzwa mu rugo rwanjye simba inganzwa mu rundi rugo ngo ngende ntakazeyo amafaranga ngere gute n'abagabo mwese mu ndeba nabifuriza kuba inganzwa nkanjye ni ibintu dushishikarije kuko ndi inganzwa y'urugo rwanjye nta rugo rundi baranshinja hari umudamu witwa Sara w'umuyisilamu kazi n'uri muzi gukina filime igiye gukina muri za seburuka ko n'ibiki yavuze ngo umugabo w'inganzwa najura azabona uko ni ukuri niko yavuze urumva yase wa mugani nkuko ntuza abivuze inganzwa utahana inkoko itahanye umugabo umugabo yitahanye yego umugabo nyawe kandi yego abanditse ntabwo bagiye basetse gusa njye nasetse ariko ntahanye n'akaboga AmaG de Black hari famille zitishimye ntekereza ko wenda hari byinshi zakabigiyeho ariko usanga zo ntabwo zifite umunezero wo mu rugo nabyo biri mu batera ibibazo cyangwa bakabigiyeho icyo nshimira Imana nuko ibyo uvuze ni ukuri hari famille zitishimye ariko nibo babyitera gute muba mwarashakanye mukuze nta numwe w'igitambambuga ubundi gute mutishima ubundi iyo mugiye gushakana umukobwa nakubwo bivuze umugabo n'umugore kuko bamugiye kurwubaka biba bisobanuye burya umugabo plus umugore egal ibyishimo ibyo byishimo rero ntabwo bipfa kuza gutya gusa ntabwo byizana ni wowe mugabo ni wowe mugore mu birema bya bintu byacu mujya mubona mukadutuka twinyagiza mu mvura ku mureko uzi ukuntu byubaka bakabyita umurengwe na n'ubu ndacyabigenderaho mu myaka 20 yashize bikigufasha muse nk'abagakina wowe mugabo ndeba imvura igwe mujye ku mureko mwinyagiza uzi ukuntu umugore azagipasa neza muragicetse nyine kandi n'umugabo ku burebure n'umugabo abashishikaye tingatinga kwa kundi uvuga tutazijya no muri dushe babona naho tuhahereye uzi ukuntu dushe ahubwo niba wubatse dushe mutarajya kuramirayo uzi kuramya muri dushe ukuntu ari byiza ni byiza nabyo nabizi papa Buryohe hari mu minsi ishize n'undi dukomeje kuri famille na byinshi mwagiye mwigisha famille nibyo mwagiye mubafasha minsi ishize baribu yataye muri yombi Gafaranga Bishop Gafaranga bijyanye n'ihotera biriya bintu biriho mu rugo hari umuntu uba wibaza ati umugore washatse wamuhotera gute cyangwa n'izo nyigisho bibaho ujya ubona no ku mateleviziyo cyane cyane BTN nikunda kubicishaho naho ujya ubona umugore yisha umugabo cyangwa umugabo yisha umugore birahari rero noneho iri hotera shingiye ku gitsina ryo ariko ubundi ntabwo byakabaye ubundi umugabo n'umugore ahanini ikibahuza iyo bagiye gushakana ubundi ni igitsina kiba kibahuje rero nibyo wibiseka nibyo niko kuri uko niko kuri rero iyo umugejeje mu rugo ugatangira kumuhohotera warengereye biriya bintu bivuga kuri nk'uko wari umuzanye Bishop Gafaranga niba ari byo koko yarafashe ikintu cyangwa akazamura ukuboko agakubita umurava Annet ari we mugore we hari nabo numva ngo rwose ngo murava nagenda mufunguze ariko niba byarabaye koko ntago
njye nakomera ko bongera kubana. uzi umugabo wakubise umugore niba ari byo njye simbihamya, twabihamya ariko urukiko rwabimwemeje, ariko umugabo wakubise umugore we bajya bavuga ngo aba ari imbwa, ariko ngiye nongeraho ngo ari munsi y'imbwa. kuko imbwa iraza ikandarira nkumva ko n'umujura yahita imoka, ifite umumaro. rero sinagafaranga nabivugiraho gusa, n'umugabo wese ukubita umugore we mu buryo bumwe cyangwa ubundi uri munsi y'imbwa. mukibona iriya nkuru mwabonye bidakeneye ko mugarura ya masomo yanyu mukajya muyanyuzamo wenda bitari na inbox? oya, ariko ibyo ngibyo byo duhora tubivuga, bipfa kuba bitarimo kwerura. yego. no mu bintu dukora, tuvidewo dukora kuri Buryohe TV, ni ikintu bagombye kwigiraho, kuko buriya ni kumwe umwarimu aba yigisha, burya nawe aba arimo atyaza ubwonko. buriya bagombye kubyigiraho. buriya tuba turimo tuba twunga ubumwe hagati ya famiye, byonyine byakababereye isomo, ntihazemo biriya byo kurwana n'iki. gusa nabonye n'agafaranga nawe yarahohotewe. bivuze ko hari n'abagabo bajya bahohoterwa. umwe se bagatijya kubivuga wumva ndi umugabo, ariko nta nubwo bivugitse. kumva umuntu nka papa Buryohe wagiye kurega ngo umudamu yamuhohoteye. ibaza umugabo nkanjye w'igikwerere gutya wagiye kurega nkajya kuri ribu ngo rwose benshi bapfiramo. yego. ariko njye ntabwo bibashishikariza, kuko nibyo bya bindi bivamo n'urupfu. shishikariza umugabo wese wahohotewe agana inzego bireba. yego. ntagende ngo yihe abantu kuri kabyindi nk'izi, sibyo? yego. ariko agende mu nzego bireba bucece. nzi ko bagira ibanga, buriya ribi igira ibanga, ibanga rikomeye. naho nutangira kuza kuri kabyindi nk'izi uraba witanze, na ribu nta kintu iba igikoze. icyo kintu ahubwo n'umuvugizi yagikomojeho mu kiganiro Mose yavuze, mutinyuke mujye muza kurega. ubu gisanga umuntu avuga ngenda umusitari, se Buryohe ko ndi umusitari ko nzwi ndajya kurega ngo nahohotewe, barata barinyuzaho barandereka kuri iyo kabyindi. njye mama Buryohe yamuhohoteye, nagenda nkagana ribu bucece, ariko kikaba ari cya kindi gikomeye. yego. ari ubundi kintu ngiye gikomeye nabona cyatuma njya kurega, ni ikintu cyajemo gukubita. yego. gukubita havamo n'urupfu. nanone icyo kintu yakinkoreye, nagenda imbere ya ribu bucece nkababwira nti dore mama Buryohe yankoreye ibi. bivuze ko abantu batinyuke niba umuntu yahohotewe. n'abagabo nk'uko abagore batinyuka, n'abagabo batinyuka. ariko kuri icyo ngicyo cy'abagabo ntekereza ko nyango ariho abantu baherana bavuga ati Inganzwa bagiye kurega umugore ngo wakobetse, ubwo ni Inganzwa. umuntu agatinya nyine ya magambo y'abantu ugasanga ashiriyemo. oya, none se babimenya gute nagiye muri ribu? none kereka nagiye kuri kabyindi nk'izi, nibwo naba niteje abantu. urabizi amagambo y'abantu, umuntu ni mugari nk'uko nabikubwiye. umwe yavuga ibi undi akavuga ibi, ugasanga binaguciye intege, ahubwo bazanye ibisenya umuryango wawe cyane kurusha kuko utari kubishyira kuri kabyindi nk'izi. ariko Gafaranga umuntu akurikiye speech ze yajyaga abona hari amagambo yaretse kuvuga ngo niba hari igihano Imana yaduhaye ni ukudushyira ku isi. ngo niba igihano ngo gikomeye Imana yaduhaye ni ukudushyira ku isi, nicyo gihano ngo gikomeye twahawe. ukurikije speech z'umuntu uko umuntu avuga, ntushobora kubona ko afite ibindi bibazo wamugani kugira ngo biri manta. kuva ari ku isi ibibazo ntabwo yabibura. avuga ko igihano gikomeye cyane ari ukuba twarageze ku isi, ngo nta kindi kizabaho. none se ubundi ku isi ni ishuri, umuntu ahora yiga. yego. gusa icyo bisaba, nk'umuntu Imana yahaye ubwenge ikadutandukanya n'inyamaswa, urayitwaramo ute iyo si? yego. amahitamo aba ari ayawe rero. nushaka kuyibaho nabi uzayibaho nabi, ushaka kuyibaho neza uzayibaho neza. mbese ni wowe undeba, uzabyihitiramo ubwawe. yego. okay. numva ko rero ni ibyo ngibyo tugufotoranye nawe umwanya wawe ari muto cyane, wayishimiramo ukayibabariramo, ariko bizaba bivuye kuri wowe urimo ndeba. ibintu bitatu byo kugira ngo urugo rubane mu mahoro, nta ntonganya, ihohotera ridahari, tutaza kumva amatiku y'umu wahukanye n'ibiki. ibintu bitatu. icya mbere, musenga Imana. icyo cya mbere, Imana ibe mu rugo rwanyu. Imana igire gute? yivurugute mu rugo rwanyu, kandi zivurugutamo ari uko mwebwe mubigizemo uruhare. icya kabiri, kwizerana. kwizerana. mutizeranye bya bindi uwawaza ugasanga utangiye kujya gukora check muri telefone ye.
ugenzura utumesaje icyo gihe ntabwo iyo byatangiye gutya wowe uhora uhangayitse buriya muri telefoni harimo ba Mukamana cyangwa harimo ba John ibintu nk'ibyo ubwo icyo gihe bisaba ugire gute mwizerane. icya gatatu urukundo. Urukundo ruri mu bintu byubaka urugo ariko rwa rukundo rutari uburyarya ariko ngira ngo rufite n'ibikorwa turiya dukorwa two kwinyagiza kw'uturungo none se bugira ngo twakwinyagiza kuriya nta kintu duhana ni urukundo n'ibikorwa nanone bigendana n'ibikorwa. ariko ntekereza ko ngira ngo mwamwe muba munagaragara kuri kamera kenshi biranagoye ko bitameze neza umuntu yahita abibona. Hari abajya bavuga ngo bariya ngo buriya ngo wababwira ngo buriya ngo inyuma ya kamera inkokora ziba zivuze ubuhuha ngo harashye uzi ikintu ugendeye ku cyo ubajije uvuze nonaha nubwo wakwiyoberanya inshuro igihe kingana iki ntabwo imyaka 20 ishize tubanye ni ukuri kw'Imana hari byaba byaratujabutseho ariko mwarahabuze tuzabakorana tuzikundanira paka ngiye mu nda y'isi. motivation iva he? Muri bya bintu bitatu nyine bya bintu byo gusenga n'iki bimwe bitatu mbajije none nkabikubwira niyo n'ubundi niho mukura motivation Imana kwizerana ubundi mukundana. Iby'amagambo y'abantu wapi uze twishinga amagambo y'abantu ntabwo tuba twararwubatse ntabwo tuba tugeze hano baratuvuze tureke na mbere tutarajya ku mihanda dutanga bya biganiro bya bindi bya mbere uzi nabwo twaravuzwe bikomeye mu buryo bumwe cyako twakoranye inshuro nyinshi uzi ubuzima bwacu buryo twagiye tuvugwa na n'ubu turacyavuga ariko turacyahagaze nk'ipoto ya rege. agapipi karatsinzwe agapipi karatsinzwe kazagumya kanatsindwe yego urumva ko ari sawa cyane kabisa. Ego ko turayitwaye CTU biza abana bameze neza cyane ejo akaboga AmaG de Black rwose mukora n'ikiganiro kirekire cyane nose niko abakunzi bacu badusabye twajyaga dutanga utuntu duto cyane cyane abantu nkunda bo muri diaspora bati mwebwe muraturuhura ariko muraza mukatubipa basi niba munakoze ikiganiro ubundi mwiyemeje ko ari kimwe ku munsi twari dukeneye nka 5 ariko niba mukoze kimwe kibisaha niyo byibuze ntikijye munsi y'isaha ariko twumvishe ubusabe bwawe ubwo mwishyira mu bikorwa bakoresha bajya tu video rundi arako nabonye ngo bati numbundishije ubwonko hejuru y'ibati ntago hirya ku kigega ngo reba ibintu birimo kuberayo ukazominga turatu video uriya muntu mugira views turatu video ariko nubwo tugira views turi mu bintu bibangamira akurikiza amaso akareba akabura inkoresho yinjira mu cyabyo kandi icyo yaragambiriye kureba ngo nzuminge ndebe narategereje nkasubira muri comment batubwiye n'iki modoka ari amba nabashonye wamugani wanuze niba ari imodoka yaguye niba ari ikiraro cyaguye kameze gutera kare kavideo wakoze rone ikintu ngo reba ngo ukuntu kizamura ibintu kizakora narakitegereje none nanye gutuka mu mutima ndavuga ni kuki cyamanutse naravuze induru ngo barawe wamugaje niko bagiye ati ati nawe bagutware bibi ati bibi gutware ati wabikamera gubireba ati nta nisoni ariko barategereza ariko bikoreka ko creativity innovation no gutekereza cyane biriya bintu unyumire ngo ikintu kibazo tunasoza niwongera kubona umwanya tuzaganira birambuyeho nta kibazo ni karibu rwose mwibyo umwanya biriya bintu nibikwereka ko umuntu ya creating content nyinshi abantu buriya twibitsemo none se icyo batuziho ni akabari yego nicyo batuziho yego ariko se niko tuvugaho gusa oya nimubona n'ibindi cyane niyo mpamvu umuntu buriya afite ibintu byinshi yaha abantu kandi bakanyurwa abantu nuko badashaka gukoresha ubwonko njye narebye turi short kandi turimo amasomo tuye abantu amatsiko mbona views tuba dufite mbona ku bantu baba bahuruye amatsiko yo kureba ibintu ahubwo nitwe tutabiba ni twebwe ubundi twagize rwose twashishikaye abantu rwose badushima nibyo ngibyo reka ngushimire mama buryo umusuze n'abantu basuhuze ariko ngiye ngushimire ngira ngo tubaze imyaka myinshi cyane dukorana hashize kinini inshuro zingana zirenga 10 twavuga nka 19 na gutyo iki chano yawe ikiganiro cya mbere twagikoze ufite 2020 ngira ngo
none ni hafi 200. none hafi 200 birabura nk'ibihumbi 6 ngira ngo niba nibeshye. urumva ko ari sawa cyane rero tubabwire abantu bari badukurikiye dusubiye tukureke usange famille mujye kuvuvura ku gakoko oya tuzakaryeje burade ni amasaha y'ijoro content abantu bazayikurikira iyi nkoko ku meza izageraho cyane. ariko se n'abantu bajya bavuga bati ubuzima bwanyu bwabaye public n'abantu bajya ugasanga umuntu arimo akritika ibintu byabo byose kuri ku karubanda nitwe twabihisemo ari yego kandi nicyo bibatwaye birabanejeje bitwubatse mu buryo bwinshi sinabuvuga ngo mburondore ngo hano mburangize byibuze binatuma dushyira hamwe duhora twiyumvanamo yaba nge mama Buryohe abana uhera kuri Sumaya CTU Jihadi Bebeza Baju biratwubatse muri biriya byose mubona bamwe bahora bamwe si bose ngarika buri kantu kose ngo uri kuri kamera ku mihanda ati ibi bintu ntago ari byo buri muntu n'amahitamo ye cyane kuko ntago ndiho ku bwawe wowe uvuga ibyo ngibyo bifite uburyo bitwubatse cyane Baju nkamukunda kubira waruko najya gukotoza rimwe na rimwe ngomba yasashyigikiye mama cyangwa Baju buriya azavamo umukinnyi mwiza n'umuhanga cyane urazavamo umukinnyi mwiza ariko nanjye mujye mutekereza nko kuzakora nka filime cyane mujya mu bitekerezo benshi babitugiramo inama benshi ariko filime isaba ibikoresho mwana na consistency umva n'umwanya wanyu nawo utari mwinshi umwanya hari akazi kandi mfite ari nako kantwara niyo mpamvu mubona video imwe yonyine kuri Buryohe TV ku munsi ariko ubundi dufite umwanya rwose ariko filime ni ibintu bisaba ibikoresho urumva ngiye video zanjye wenda sibanga zikoresha telefone yingi ifite mu mufuko ndayizi izo nkoresha nta bindi ariko wapanze gukora filime episode ku yindi bisaba ibindi bikoresho birenze kamera zingahe gufata amango niba ari amango iki bya bintu bimeze nk'imitaka bya bintu bashyira hejuru ngo bikurura amajwi urumva bita bigorana cyane aho ngaho kereka nimara gusa benshi barabidusabye papa Buryohe twisoreza inama ku ngo zubatse kuri famille ku bantu binjira mu buzima bw'abantu ingo ikintu nagira inama ingo zubatse mwite ku byanyu ntimwite ku buzima bw'abandi kuko byamaze kugaragara ko hari ingo zimwe zireba ku buzima bw'abandi ubwonko bwabo bugahugira kuri ubwo buzima bw'abandi icyo gihe ntutera imbere nureba ibyawe n'uwawe ndabarahiye muzatera imbere noneho abashaka kwinjira mu buzima nk'ubwo ngubwo nyine ubwo n'umusore n'inkumi mwirinde bimaze kugaragara ko iki kintu ngiye kukivuga abasore n'inkumi niba ari ikintu barangaje imbere muri iki gihe ibiyobyabwenge n'inzoga n'ubusambanyi ibyo bintu ntaho bizabageza reka inzoga reka ubusambanyi reka agatabi ko ku mugongo w'ingona uzagira urugo rwiza sohokera ahantu henshi hatandukanye ariko usanga urubyiruko ubwo iyo mvuze gusohoka ntabwo mvuga ku Kivu cyangwa wenda nko mu tubari nko mu tubari ugeramo ukumirwa kandi urubyiruko bato ahubwo ndabuye inzego z'ubugenzacyaha nako sinyishimira urwego rw'ubugenzacyaha mumfashe mujye mujya mu tubari mugende murebe ibiberamo mu masaha y'ijoro si ubusambanyi buberamo ariko hari igihe usangamo n'abana bari under 18 kandi biteretse amavide hano bari kunywa nta n'icyo bibabwiye maze kubibona ahantu nk'ahangahe sinahavuga ariko urwego rw'ubugenzacyaha runyegereye ntatunga agatoki kuko ntabwo nifuza kuko bangana nk'abana banjye niyo mpamvu rero bagomba kugenzura ahantu nk'aho ngaho kuko abana barimo barangirika kandi ubwo iyo bavuye mu nzoga bajya mu kabariro ubwo rero icyo nagira inama urubyiruko rurimo rushaka kubaka ingo nkatwe irinde ibiyobyabwenge birimo inzoga n'itabi wirinde akabariro kuko ntabwo urakemererwa Buryohe wakoze cyane ndabashimiye mwakoze cyane kudukurikira reka dusubire ubutaha